Nongeye kubaha ikaze mu kiganiro anti coronavirus campaign cyaba ari ikiganiro kigaruka ku kirozo cya COVID-19 giterwa n'udukoko twitwa corona umuntu atabasha kubonesha amaso nkuko nakomeje kugenda mbibabwira icyo rizo cya coronavirus cyangwa se COVID-19 nkuko kiswe muri mwaka wa kuko cyabonetse mwaka 2019 ari we mwaka ushize mu kwezi kwa 12 mu gihugu cy'Ubushinwa kizo kwitwa nyine COVID-19 kimaze kugera mu bice bitandukanye byisi dore ko naha mu Rwanda kitaharitse naho cyarahageze aho ku munsi w'ejo mu Rwanda duhere mu Rwanda hagaragaye abantu bageze kuri 4 twa dusanzwe dufite abandi bantu bafite icyorezo bagera kuri 36 ejo rero hiyongiyeho abandi 4 ibi byatangajwe mu masaha ya saa 3:46 gutyo hafi masaha ashyira saa 4 z'ijoro bigaragara ko abarwayi ba COVID-19 mu Rwanda bamaze kuba abantu 40 kugeza kuri ubu ngubu aba barwayi rero biyongereyeho harimo abantu babiri baje baturutse I Dubai akabamo umuntu umwe waje aturutse I Bruxelles mu gihugu cy'Ububiligi ndetse n'umuntu umwe watahuwe ko yahuye n'undi wagaragawe icyorezo cya coronavirus mu Rwanda urumva ko abantu benshi bakomeje kugaragara mu Rwanda cyangwa se abantu benshi bafite iki cyorezo cya COVID-19 mu Rwanda na abantu baje baturutse mu bihugu byo hanze baza hano mu Rwanda ariko kugeza kuri ubu ngubu ingendo zarahagaritswe nta bantu bari kuva hanze baza mu Rwanda abantu bari kugenda bagaragara ni babandi babamaze iminsi bari mu kato aho bamaramo iminsi byibura 15 kugira ngo byemezwe neza ko nta cyorezo bafite babashe gutaha iyo rero bamaze iminsi 15 hari abagenda bagaragaza ibimenyetso bityo bikarangira babapimye bagasanga bari positive cyangwa se bagasanga iki cyorezo bagifite mu Rwanda rero hamaze kugaragara abantu bagera kuri 40 kugeza kuri ariyo mpamvu ingamba zafashwe banyarwanda mudukurikiye banyarwanda kazi mugomba gushyiramo imbaraga kugira ngo izi ngamba zafashwe turebe ko hari cyo zadufasha kugira ngo umubare ubashe kuba utakomeza kuzamuka n'abarwayi kandi mwumva ko bahora batubwira ko bameze neza bakomeje kwitabwaho kugira ngo iki cyorezo turebe ko cyacika burundu hawo mu Rwanda ndetse no ku isi muri rusange mu kugira ngo rero umuntu abashe kwirinda iki cyorezo dukunze kubigarukaho muri iki kiganiro cyacu irinde gusuhuzanya mu ntoki ibi ndizera ko byamaze gucika hano henshi hatandukanye si mu Rwanda gusa ku isi muri rusange ndizera ko ubu ngubu nta muntu ugihereza undi ikiganza nta muntu ugisuhuza undi ngo abashe kumuhubira turebe ibijyanye n'icyo wakora kugira ngo umuntu abashe kwirinda irinde kwikorakora mu maso irinde kwikorakora mu mazuru cyangwa se mu maso ahantu hatandukanye kugira ngo urebe ko iki cyorezo wabasha guhangana nacyo ni ukuvuga ngo niba ugize n'akantu hari ukuntu mu maso kwikora mu maso naje gusanga nsanga n'ibintu bitubaho tutabanje natwe ubwacu tutavuze ngo tugiye kubitekereza umwanya ushaka kuje tukabyakubayeho par accident cyangwa se mu gutunguye ukikora mu maso ikintu ugomba kwirinda rero kugira ngo utikora kora mu maso irinde kugira ngo kuba amaboko yawe ari mu bice byo haruguru cyangwa se mu bice bishobora gutuma wakikora kuko n'abantu bakunda kwifata ukuntu bikaba byatuma intoki zabo bazikoresha mu maso mu buryo batabashe gutekerezaho ugashiduka wikoze mu maso mu gihe wikoze mu maso rero utakarabye intoki ufite wabashe kuba wasuhuza wa muntu cyangwa se wakoze ahantu wa muntu urwaye coronavirus yakoze ibi bishobora gutuma wandura iki cyorezo kwirinda kwikora mu kumunwa kwirinda gukwikora ku mazuru no ku maso mu gihe cyose utakarabye intoki n'amazi meza n'isabune mu gihe cyose utakarabye intoki n'amazi meza n'isabune rero byirinde kugira ngo bashe kwirinda ikindi kwirinda kujya ahantu hateraniye abantu benshi cyane cyane ahafunganye banyarwanda banyarwanda kazi mwirinde kujyana hateraniye abantu benshi kugeza kuri ubu ngubu akazi baragahagaritse kugira ngo turebe ko ibi byacika ingendo zarahagaze ubu ngubu no kuguma mu rugo niba muno muri no mu rugo mugerageze kugira ngo nimube muri ahantu hafunganye muri abantu 4-5 huya mube muri ahantu harimo intera byibura metero imwe cyangwa se metero imwe n'igice kugira ngo tubashe kwirinda gukaraba intoki buri gihe ukoresheje amazi meza n'isabune cyangwa alukoro yagenewe gusukura intoki no kuvuga ngo mu gihe ukoze ahantu runaka cyangwa se nge numva nifuza ko twayadukaraba intoki muri buri gihe nyuma y'iminota nibura 20 cyangwa minota 10 ugatukaraba intoki cyangwa se bitewe n'ibyo wari uri gukora bitewe n'ahantu wakoze bitewe n'aho uvuye karaba intoki n'amazi meza n'isabune kugira ngo ubashe kwirinda gusuhuzanya nabivuze byirinda byirinde muri rusange noneho
tujye turebye ku buryo bwa mbere bwo kwirinda indwara ya coronavirus yandura ku buryo bwihuse cyane cyane aho abantu bateraniye ari benshi binyuze mu matembabuzi aturuka mu guhumeka gukorora kwitsamura cyangwa guhana ibiganza n'umuntu wayanduye nuko uvuga ngo niba ugiye no gukorora gerageza wirinde kugira ngo amatembabuzi yawe cyangwa se twatuntu dutaruka tutajya kuri bagenzi bawe kwa kundi nagiye mbereka uburyo umuntu ashobora kwitsamuramo cyangwa se agakururamo bikaba byamufasha ntabe yakwanduza bagenzi mu gihe yabarwaye ni ukuvuga ngo rero twirinde gukorera cyangwa se kwitsamurira iruhande rw'abandi bantu turi kumwe cyangwa se abandi bantu tubana mu muryango wacu wa buri munsi kwirinda kwegera abandi igihe cyose warwaye ibicurane inkorora cyangwa se ufite umuriro mwinshi no gukoresha agapfukamunwa mu gihe ufite inkorora mwa muntu udukurikiye mu gihe ufite ibicurane mu gihe ufite umuriro mwinshi nimwe muri bya bimenyetso by'iyi COVID-19 irinde kwegera abandi bantu cyangwa se wambare agapfukamunwa nagiye mbona abantu benshi indwara gitangira abantu benshi umuntu utanafite n'ikibazo rwose ugasanga yambaye agapfukamunwa ugasanga ahantu hose abantu udupfukamunwa twazamuye ibiciro twageze kuri 2 twageze ku 1000 kandi ubusanzwe ubundi kagura amafaranga hagati ya 300 na 500 ariko ugasanga kwa abantu bari kutugura ari benshi twazamutse ibiciro ariko agapfukamunwa ntago ari buri wese ukwiye kukambara ahubwo ni wa wundi ukora kwa muganga ushobora kukambara cyangwa se wa muntu ufite imenyetso birimo inkorora ibicurane cyangwa se afite umuriro mwinshi mugiye rero waba wumva ufite ibyo bimenyetso mu gihe waba wumva ufite umuriro mwinshi ukorora ufite ibicurane wumva utameze neza ariko none kumva utameze neza ariko umuntu abyuka kumva wenda ntago yajyamye neza ntago bivuze ko warwaye COVID-19 no kuvuga ngo mu gihe wumva ufite ibimenyetso by'inkorora ibicurane niho ushobora wenda kuba wakitabaza inzego zibishinzwe uhamagara 114 cyangwa se ukipima kumwe twagiye tubabwira akanyenyeri 114 urwego ukagenda ukurikiza amabwiriza ubundi bakagufasha kumenya niba koko waba ufite icyorezo ubundi ukabasha kwishyira mu kato ibindi tugiye kureba muri rusange mu gihe umuntu uri mu kato niba akubwiye ati ishyire mu kato k'iminsi 14 cyangwa se iminsi 15 ugomba kwirinda kubonana n'abandi niba ugiye mu kato ugomba kwifungira ahantu hawe nyine ukirinda kubonana n'abandi bantu kugira ngo utabasha kuba wabanduza irinde kandi gukoresha ibikoresho bimwe n'abandi bantu niba uri mu kato ukoresha ibikoresho byawe wenyine kugira ngo undi muntu mugenzi wawe ataba yakoresha kuri bya bikoresho akaba yakandura cyangwa se kawo wamwanduza kuko ushobora kujya mu kato nawe ibimenyetso bitaraba byinshi cyangwa se indwara itarakugaragaraho ariko irinde kuba wahura n'abandi cyangwa se wakora ku bikoresho abandi bari gukoresha noneho impamvu utagomba gushya ubwoba hari ukuntu abantu bahibwo bakavuga ati noneho turashize ibi ni ibiki byateye hoya ntago tugomba gushya ubwoba ikintu cya mbere tugitagomba gutuma dushya ubwoba nuko umubare munini w'abantu bandura iyi ndwara abantu benshi barakira ariko none ntago tuvuze ngo tuyirware kugira ngo dukire ahubwo dukurikize ingamba zafashwe n'ubuyobozi tugume mu rugo kugira ngo tutarwara iyi COVID-19 twirinde kuteranira ahantu hahuriye abantu benshi biriya byose namaze kuvuga tubyirinde kugira ngo tutabasha kuba twakandura iyi COVID-19 niyo mpamvu tutakwiye gushya ubwoba ikindi gishobora gutuma tudashya ubwoba nahoze mbona mu Bushinwa aho iyi ndwara yatangiriye mu mujyi wa Wuhan ubungubu batangiye byagabanutse ku buryo bugaragara buri wese aho kuri ubu ngubu ingendo zigiye kongera gusubukurwa ndetse n'ibikorwa bitandukanye bigasubukurwa abantu bagasubira mu kazi kabo ariko ni ukuvuga ngo niyo mpamvu tudakwiye kuvuga ngo ibintu byacitse byayogera iyi ngiyi ni indwara ukibona uburyo ikigera mu Bushinwa wabwaga ko byacitse mu Bushinwa rwose kongera kubona abantu bari gukora cyangwa se ingendo zijya mu Bushinwa bizaba bigoranye ariko muri uyu mujyi wa Wuhan ari naho hambere hagaragaye abantu benshi yishe yanarwaye abantu benshi ibikorwa kuri ubu ngubu bigiye kongera bisubukurwe harashize nk'icyumweru muri uyu mujyi wa Wuhan nta muntu ugaragaje ko arwaye COVID-19 kiretse ku munsi w'ejo niho hagaragaye nabwo umuntu umwe biratangaje aha ku munsi hagaragaraga abantu
igihumbi ibihumbi bibiri abandi bapfuye noneho icyumweru kiri gushira nta muntu ugaragaje iyi COVID-19 niyo mpamvu utagomba gushya ubwoba ikindi tugomba kwitwararika kandi muri rusange ni ukwitwararika wenda kuba amakuru atariyo ibihuha twirinde ibihuha hari ukuntu abantu bari kuvuga ati kororokine bari kororokine iti wenda irakiza ikiza iyi COVID ugasanga niba ugize ibyo bimenyetso uragiye muri farumasi urayiguze urayinyweye ntago ari byo ntago bikwiye ko twe twivura tujye kwa muganga ntawuze mbona ni mu kihe gihugu muri leta zunze ubumwe za Amerika hari umuryango w'umugore n'umugabo nabo basanze bafite COVID-19 bajya kwivura bakurisha iyo chloroquine niba ari chloroquine ngo ivura malaria ubusanzwe barayikoresha bamaze kuyikoresha ubu ngubu umugabo yapfuye umugore ararembye iyo mpamvu utagomba kwivura niba wumva ufite ibimenyetso gerageza uhamagaze inzego zibishinzwe ubabwire uko umerewe babashe kugufasha kuko ibinini biratandukanye ibinini biba mu bwoko bwinshi aho ushobora gukoresha ubwoko butari bwo ugasanga bikugizeho ingaruka zitandukanye urubyiruko rero urubyiruko ntago rugomba kwirara ngo indwara ngo idwara abantu bakuru nk'uko byakomeje kugenda bivugwa ngo igwara abantu bakuru ntago tugomba kwirara kuko byajya bigaragara ko n'abantu bakiri batoya iyi ndwara ibafata mu minsi ishize kuwa mbere niho hagaragaye umunyamakuru wo mu gihugu cya Zimbabwe niba nibuka neza w'imyaka 30 urumva ko iyi ndwara buri muntu wese ashobora kuba yayirwara kandi akaba yamwice yaramwishuye umunyamakuru nuko uvuga ngo twirinde twese urubyiruko twirinde guhurira ahantu hari abantu benshi nkuko uvuga ngo turi kuvuga ngo baciye abantu kuba bajya gusurana ugasanga bamwe barasurana ntago bikwiye kugira ngo twirinde kuko byagaragaye ko nibura rimwe kwijana bafite munsi y'imyaka 50 nibo iyi ndwara ya COVID-19 yishe mu gihugu cy'Ubushinwa n'ukuvuga rimwe kwijana ntago ari benshi ariko nabo barahari kuki bahari si ushobora kuba muri abo rimwe kwijana niyo mpamvu nawe ugomba kwirinda naho 15% kwijana by'abayirwaye mu cyo gihugu cy'Ubushinwa bafite imyaka irenga 80 n'ukuvuga ko abantu bakuze bo mwirinde cyane bishoboka kandi twese nk'abanyarwanda twirinde kugira ngo iyi ndwara itaza kutugeraho dukomeje n'andi makuru ari kuvugwa mu bice byo hanze y'u Rwanda mu gihugu cya Nigeria kugeza kuri ubu ngubu abandi bantu babiri bamaze kurwara iyi COVID-19 muri Nigeria abarwaye COVID-19 bamaze kuba abantu 46 kuri uyu wa gatatu niho byatangajwe ko hari abandi babiri ni mugiye muri Afrika y'Epfo kuri uyu wa gatatu hiyongereyeho abarwayi 155 urumva ko na abarwayi benshi cyane niyo mpamvu tugomba kwirinda muri Afrika y'Epfo kugeza kuri ubu bamaze kugira kese 179 abantu 179 ni abantu benshi cyane muri iki gihugu cya Afrika y'Epfo muri Kinshasa rero ni muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu gukaza ingamba ubu uyu mujyi wa Kinshasa wamaze gushyirwa mu kato ni ukuvuga ngo nta muntu wemerewe kwinjira cyangwa se ngo asohoke muri uyu mujyi wa Kinshasa kubera ko bamaze gushyira mu kato uyu mujyi aho muri Congo hamaze kugaragara abantu 48 bamaze kurwara iyi COVID-19 abatatu akaba aribo bamaze gupfa muri rusange reka rero tuze kureba uburyo umuntu ashobora iyi ndwara ya COVID ihererekanywa ku buhanga bw'ibyuma badufashe ni ukuvuga ngo niba ndewe ndwaye ni ukuvuga ngo urwaye COVID-19 tujye gufata abantu A na B na C kugira ngo tubashe gusobanura uburyo iyi ndwara ikwirakwira. Ni ukuvuga niba umuntu A arwaye iyi ndwara ya COVID-19 akaba hari undi muntu witwa B na C. Iyo umuntu A ahuye n'umuntu B, tuvuge ko uyu muntu A arwaye COVID-19 azahura n'umuntu B bahurira ahantu no kuvuga ngo ahantu hatandukanye ushobora guhurira ku kibuga cy'indege bashobora guhurira aho bategera bisi bashobora guhurira kuri toilette bashobora guhurira muri salon de coiffure bashobora guhurira muri essanceri bashobora guhurira muri restaurant supermarket aho bahahira ahantu henshi hatandukanye iyo umuntu ahuye na B muri ubwo buryo aho nawe yose hatandukanye no mpamvu tugomba kuhirinda ashobora kumwanduza noneho tuvuge ko A ahuye na C wo mu muryango we
se nuwo muri famiye ye se ashobora kuba ari mu muryango we ashobora kuba ari inshuti ye ashobora kuba ari uwo biganye ashobora kuba ari umuturanyi we ashobora kuba wenda ari umuntu wagiye kuri banke akaba yahabwa amafaranga cyangwa se yabitse amafaranga ashobora kuba mwahuriye wenda muri sinema aho barebera filime ashobora kuba mwahuriye wenda aho barira ahantu nk'aho batandukanye mu gihe se yahuye n'uwo muntu urwaye urumva ko we yahuriye n'umuntu urwaye ahantu hazwi bahuriye mu muryango bahuye kubera ubucuti bahuriye kubera uyu nguyu se ashobora kwishyira mu kato ariko wa wundi be bahuriye uwo hejuru twavuze bahuriye muri restaurant bahuriye ku kibuga cy'indege bahuriye kuri muri kuri toilette bahuriye muri supermarket we ntago azamenya ko yahuye n'umuntu urwaye covid 19 ngo abashe kwishyira mu kato uyu be rero azagenda yanduze abandi bantu benshi batandukanye bazahura kuko atazi ko yahuye na a ufite covid 19 uyu se mu gihe se we namenya ko a arwaye covid 19 azishyira mu kato niyo mpamvu iki cyoje tugomba kukirinda kuko ntago wamenya aho wa muntu a urwaye mwahuriye none ngo bashe kuba wakishyira mu kato akani kamwe mu byo twabateguriye kuri uyu munsi kugira ngo turebe ko uburyo iki cyorezo kihuta cyane ndetse n'uburyo umuntu yabasha kwirinda muri rusange tujye kureba rero ku rwego rw'isi kuri ubu ngubu bihagaze bite kuri iki cyorezo cya covid 19 ngiyewe nkimara nkiri gutegura iki kiganiro abantu banduye ku isi barabantu 2023 na 621 bo bari bamaze kwandura noneho abantu 1812 nibo bari bamaze gupfa abantu 199,154 nibo bari bamaze gukira urumva ninjiye muri kino kiganiro barimo barasetinga sayine zuzuye ubu na sayine na 17 noneho mureye ukuntu byifashe abantu bamaze kwandura na abantu 2,723,724 abamaze gupfa ni 18,925 mu gihe abamaze gukira ari 179,772 urumva ko aba bantu bari kwiyongera ugereranyije n'abo mbabwiye ngiyewe ninjiye mu kiganiro barimo abamaze gupfa byonyine muri kano kanya muri minota 17 impagaza hangaha no muri kano kanya bamaze kwiyongeraho abantu 23 abo bamaze gupfa ni ukuvuga ko iki cyorezo ntago cyoroshye kiri kwihuta cyane abantu bapfa bari kwiyongera nubwo nabakira ngiyewe ari nabo mpora nshyizeho umutima cyane abakira ni benshi cyane ariko nanone ntago twavuga ngo twidegem cyangwa se tureke kubariza amabwiriza kugera ku kwindwara ngo ari indwara umuntu arwara agakira ushobora kutagira amahirwe yo kuba wayirwara ngo ukire ukaba wenda waba muri uwo mubare w'abapfa twahoze turi nahoze ndimo ndareba muri leta zunze ubumwe za Amerika nabo barimo barazamuka cyane nkuko nakomeje kugenda mbivuga kugeza kuri ubu ngubu igihugu cy'Ubushinwa nicyo kikiri imbere nk'ibisanzwe nyine aho abantu bamaze gupfa kuri ubu mu Bushinwa ari 3,281 ariko abantu bamaze gupfa mu Butaliyani baruta cyane aho mu Bushinwa ngira ngo ni inshuro ebyiri z'abamaze gupfa mu Bushinwa barenzeho n'abandi bakeya uko mu Butaliyani abamaze gupfa muri rusange ni abantu 6,820 ariko nanone mu Butaliyani uyu munsi ntago baratangaza abantu bapfuye niyo mpamvu ubona ko nta kantu k'umutuku kari ku Butaliyani kuri uyu munsi mu gihe kuri uyu munsi mu gihugu cy'Ubushinwa abapfuye bamaze kuba 4 muri leta zunze ubumwe za Amerika nto hakaba bamaze gupfa abantu bagera kuri 4 nukuvuga ngo muri leta zunze ubumwe za Amerika abantu bashya kese nshyashya bamaze kugera kuri ubu ngubu ni kese 35 mu gihe mu gihugu cy'Ubushinwa bafite kese 47 mu gihe mu Butaliyani ubu none nta kese nshya bafite igihugu cy'Ubutaliyani ni kimwe mu bihugu byakunze kugaragara kwihuta cyane byakunze kugaragaza kwihuta cyane kw'iyi virusi nkuko mubibona abamaze gupfa bo bakubye kabiri abapfuye mu gihugu cy'Ubushinwa nukuvuga ngo imibare yaho igenda izamuka ariko hari ingamba nabo bamaze gufata nizera ko nabo muri iyi minsi biri kugenda bigabanuka cyane nkuko bigaragara bo nako ntibaratangaza kese nshya ndetse nta nubwo baratangaza wenda bapfuye bashya abarwaye baracyari bariya niyo mpamvu bitaratangazwa kugeza kuri iyi saha
Nukufuga ngoriru ikiganiro cyacu ni anti coronavirus campaign iby'ingenzi nari nabateguriye kuri uyu munsi ni ibyo ngibyo nizere ko mwabashije kubikurikira twirinde ibihuha twirinde amakuru y'ibihuha cyangwa se kuba twakoresha imiti itari yo kugira ngo twivure ahubwo twebwe mu gihe ugize ibimenyetso jya kwa muganga kugira ngo babashe kugufasha kandi mu gihe waramuka ufite inkorora cyangwa se ufite ibicurane gerageza kwambara agapfukamunwa kugira ngo wirinde ndetse no mu gihe ukorora cyangwa witsamura ifate gutya niba witsamuye witsamure ugire gutya niba ukoroye korora ugire gutya kugira ngo yamatemba buzi cyangwa se twatuntu dutaruka tutagenda tukagera no kuri bagenzi bawe nge naririyane iradukunda mukomeze mugire ibihe byiza turaza gusubira muri iki kiganiro mbabwira aho iki cyorezo kigeze haba ku isi ndetse no muri no mu Rwanda muri rusange tugerageze dukomeze twubahirize amabwiriza y'inzego zibishinzwe